Ambassador Matilde Mukantabana. Mirongo irindwi na gatatu urahunze. Uragiye ugeze muri leta z'ubumwe za Amerika, muri leta ya California. Muri iki gihe dushobora kuba tunaganira hari abarimo gukina green card bashakisha uko bajya aho ngaho ho bita mu bisubizo. Ari kugezeyo RPF ivutse murayakira murayishimira kandi ushaka kubagarura mu gihugu cyo gihe cyari kinakenye imihanda nta yari hari y'amashanyarazi nta yari hari ni gute umuntu agera muri Amerika akongera gukumbura inaha kandi akifatanya n'abashaka kuhamugarura murakoze cyane Rwanda chairman ariko ntunyirukankane cyane ntabwo nahise simukira muri Amerika ntabwo byari gushoboka ariko nk'abandi benshi twakoreye hano mu Rwanda kongoma ya Kayibanda ni ya Habyarimana ejo hari wavuze ukuntu twahagurukaga tukerekana icyo turi cyo abahutu cyangwa abatutsi cyangwa abatwa ku buryo rero iteka twakuza umuntu yise agomba kwitwara ukuntu muri icyo gihugu wasangaga n'ubundi tumeze nk'aho turi impunzi mu gihugu cyacu mubo twatsinze turangije umwaka wa muri primaire bari bake cyane kubera ko tazazi n'izindi mwari muzi ku buryo igihe baje kutwirukana twigaga ku kibuye umuntu yumvaga n'ubundi ko ari ahantu hatarahawe ni nka kwa kundi nyiri umuntu akura ariko wumva uri muri system itari yawe uko bimeze ku buryo rero guhunga umuntu yari yibwiraga ati yenda icyo gihe baje batwirukanye habayemo ikindi kintu kimeze nk'icyuma umuntu yaguteye mu mutima kuko urabona muri abanyeshuri muri enterina abandi banyeshuri bari inshuti zawe mwajyanaga mu basaveri nibo baje batanze amazina yanyu barabirukanye mukagenda muri abana bato sinzi ko abenshi baraha bazi ikintu cyitwa urufunzo twagenze n'amaguru kurinda duca mu kanyaru duca mu rufunzo bamwe bakagwamo mu mazi abandi bakagira gute ni naho nyine duhungiriwe Burundi Burundi batwakira neza twari twapfiriye hejuru y'akanyaru umuntu ngo witwaga Mustanteri wo mu Kirundo ni waje dukurayo tujyaniwe abanza kudushyiraho bere ko tujya muri camp de refugiae ahitwaga Imuramba ndabyihutamo kuko sinavuga iby'ubuhunzi bwose ariko ndashaka kukumvisha ko sinzi ko hari akababaro gashobora kumera nk'ubuhunzi guhera icyo gihe nkigenda njyewe ndavuga kuri njyewe bwanjye natangiye kugira kurota bya bindi bikomeza bigaruka kenshi na kenshi na kenshi teka narotaga ko nagiye ngapfira mu bitaro by'i Nyanza ariko ntapfuye iwacu bakaba aribo bakuramo ibyuma njyewe ngasigara numva ariko abantu bigende ibyo nabirose imyaka ine ukongera nanone ukarota abandi ibyo ngivyo twabigize tugeze i Burundi kuko twageze aho Imuramba bukeye batujyana mu mashuri muri ecole secondaire nagiye kwiga ahitwa mwijenda ni nahantu ariko rero hakundaga kuba za greve kwa kunda abanyeshuri bagenda bakanga ibiri mu mashuri bakabirukana batwirukana abana benshi b'abarundi kazi baje n'abarundi twara abakobwa gusa bakagenda banezerewe kuko batashye twebwe umuntu akibaza aho ataha ukagenda ukagera i Bujumbura ugahuzagurika utazaho ubujya umugoroba ukarinduza niho naboneye ubuntu bw'abantu niho twatangiye ubwo adresse nibagiye kubibabwira adresse wacu babaga baduhaye baravuze bati kera muri 60 no muri 59 hari abantu bahungiye i Bugande kandi mugira icyo mufana cyangwa i Burundi ariko ntibaza aho bari noneho twebwe umuntu akaza mu maso ye wibwira uti yenda nzagira Imana mpurire n'umuntu i Burundi witwa ko ari mwene wacu atwakiye ariko harabonaje kubona ariko abadufashije n'abantu b'abanyamahanga b'abanyarwanda bandi twahasanze yakuba narakubona mu muhanda atari kwa mwana urajyahe tusimbizi niba ku muntu watujyanye bafite icyumba kimwe tuhaba turi abantu batanu ku buryo twahazaga muri vacances atari iwacu ntacyo dupfanyo so ibyo byagiye bidufasha ku buryo rero nyine naho nagiriye muri Amerika ikintu cya mbere waravugaga ngo ni ukubona undi muryango ni ukuvuga nta na rimwe wigeze wumva yuko hari aho ugiye ko
naho wahageze ariko wumvaga ko atari wanyu wagiye urwanda ruhari ababyeyi basigaye inyuma abavandimwe basigaye inyuma n'ukuvuga ko wagendaga wowe mu mutima wawe uvuga uti nimuze twongere turebe ukuntu twazasubirayo aho rero nyine ndahihutaho twaragiye tukagira imiryango yindi abakandika ibinyamateka mwumvise nk'icyitwaga impuruza ariko ibyo byose byari nko gucreating undi muryango tudafite kugira umuntu abashe kubaho abashe kumva ko hari abandi bantu bagenda bavuga rumwe bameze kimwe hanyuma rero gukeye muri za 80 bigiye kurangira twumva abantu baraduhamagaye RPF yari yaje baza kutwegera batubwira program nibuka yuko twamaze nk'ibyumweru bibiri ngira ibyo narabibabwiye umuntu agenda amasaha 8 buri weekend kuko nkama ama state twabagamo ni manini kuburyo kugira twese duhurire hamwe twagombaga kugenda tukajya ariko inyigisho zabo za RPF zazanaga twaravuze tuti ni bya bindi umuntu yarose ariko bitazaba bishobora kuba byagerwaho ko tuzongera tukabona igihugu ni bya bindi nyine iyo bavugaga ngo RPF n'ubuzima twe nuko twabyumvise kuko iteye ko umuntu yaravugaga ariko ubuko ko tuzongera dusubira iwacu ni bya bindi nyine wumvaga ari nk'umundota icyo gihe rero bibaye icyo nakwihutamo nuko nyine twaragiye twese tuba turabikunda cyane baza kutwigisha kenshi abitwaga bamaze impaka dorete inyumba n'abandi benshi bazaga kutwigisha tukajyayo tukiga nkuko nababwiye twarendaga kujya kure cyane cyangwa no gufata indege tukajya no muri za Washington guhurira twese aho rero bukeje genocide je kumvise ko byose birangiye ejo numvirizaga numvaga Jean Paul arimo avuga nka za stages ukuntu bagiye ntuza kicukiro ya mbere ya kabiri nibindi twe turi hariya siko twabyumvaga twe twumvise ko byose birangiye kwisirangi tumara nk'imyaka ibiri nibyo nababwira ariko naho twari twumvaga ko ibintu byapfuye ariko wumvaga ko bitakimeze kimwe no kuba udafite igihugu kuko nawe twagarutse tuje guhamba bacu ariko warazaga ufite ukuje kandi ukaza mu gihugu kumva ngo ni igihugu cyawe nakababara ariko kumva ko igihugu gihari gusa kuzavuga ngo umuntu azazuka igihugu cyongere kibi igihugu nako kibe igihugu kitigeze kinabaho kuko bose navuga ngo kibi igihugu ibyo byari mu ndoto nubu ngubu izo ndoto turacyazi ifite umuntu kuje buri mwaka usanga ibintu byahindutse nibyo rero navuga yuko twaje RPF katuzanira ubundi buzima